tuteguye byinshi kuko muri amarushanwa yose yose ko abari mu gihugu tuba tugomba twiyemeje kubitwara ibikombe byose n'uyu mwaka rero niyo ntego twongeye kwiha twatangiye neza amarushanwa y'igihugu turashaka kubigerageza kubikora no muri weekend igiye kuza tugihuye dutwara igikombe cyawe kigiye gutangira turebe ko twatangira neza dute dukomeza amarushanwa y'igihugu ari nako tuzategura kuzajya mu mikino nyafurika izatangira muri Tunisia mu kwezi kwa kane iyo ntego kuzageraho birashoboka kuko abakinnyi bacu dufite n'abakinnyi bamaze kumenyera amarushanwa n'abakinnyi bamaze kumenya agaciro k'irushanwa iyo barigezemo mu kubategura rero natwe tubategura dukoresheje imyitozo y'imbaraga kugira ngo batananirwa tugakora ku buryo igihe cyose barimo abakina bumva bagomba guharanira intsinzi ntibagomba gusubira inyuma uko bavuye umwaka mu marushanwa niko tugenda twigira imbere tekinike muri vole bigenda bihinduka umunsi ku munsi ubu muri iki gihe udafite service gutera service ya mipira barengura udafite kuyikora n'imbaraga ntabwo ushobora gutsinda ikipe yari yose ariko nabwo bisawe nanone kumenya kuzigarura ibyo bita gukora reception neza n'ibindi tubyigisha cyane cyane umunsi ku munsi gukora reception kuko igihe cyose udafite reception ntabwo ushobora gukina muri amashuranwa mpuzamahanga ko bafite mu maservice akomeye cyane nabantu bakinira mu masare amahirwe twe tukorera imyitozo muri sare yo muri Ecorber biradufasha cyane rero kumenya uburyo twiteguramo uko twakira izo serivisi baba batwohereza natwe ariko tukakora uburyo tuzohereza n'imbaraga tukabi nicyo kintu technique tactique nibyo tubigisha cyane cyane service and reception.